Hello, hello guys, nizere ko mumeze neza cyane kandi much respect kubatwereka ko bakomeje kudukurikirana ndetse bakatwereka ko ibiganiro tubagezaho bibafasha. Uyu munsi tugiye kureba noneho ukuntu wakora thumbnail ya video yawe. Urabona iriya cover abantu bashyira kuri YouTube, ugasanga wenda video runaka ifite cover iri kuri YouTube imbere igaragaye neza ku buryo igukururira kureba iyo video, byanze byakunda ukareba ibiyirimo. Bikorwa bite? Nibyo tugiye kureba kugira ngo nawe video zawe ugende ukora ubashe gukora cover, ushaka kuko hariya wa uploadinga video ugasanga wenda cover baguhitiyemo ntabwo ari ushaka, cyangwa se mwazireshya tubatanga ugasanga nta rimwe wishimiyemo, wowe ugahitamo gukora iyawe. Bikorwa bite? Ibi nibyo tugiye gukora. Cover tugiye gukora ni ya video tugiye gutangaho urugero, wenda yitwa, tugiye kureba video ifite titre ngo abakomedi ba mbere mu Rwanda. Tugiye gukora thumbnail y'abakomediye ba mbere mu Rwanda. Nubasha kumenya gukora iyi thumbnail bizagufasha kugira ngo video zawe zirebwe cyane bitewe na thumbnail uzaba wakoze. So reka dutangire. Urafata telefone yawe. Impamvu turi gukoresha telefone ni uko abantu benshi badukurikira bakoresha telefone zabo. Reka dutangire. Urakoresha browser iyo ari yo yose ukoresha, haba Chrome haba Opera, biterwa niba ushaka ujye muri Google Chrome. Kuko tugiye gukora thumbnail y'abakomediye, tugiye gushaka amafoto y'amwe mu bakomediye bo mu Rwanda, tuyadownloadinge tuyabike. Nitumara kuyadownloadinga turahita dukora iriya thumbnail. Okay, wenda reka duhere kuri Dr. Nsabi. Urabona uwandikamo izina ryiwe, ukaza hano kuri image ukareba ifoto ushaka gukoresha nawe uko downloadinga, ukayifata ukayidownloadinga. Kwego amafoto turayafite, kamaze kwa downloadinga, nuko nagiraga mbereke uburyo wa downloadinga amafoto agiye atandukanye. Wenda ni Dr. Nsabi ushaka gukoresha, wenda ni Vijio Bija, wenda ni Mitutsu, wenda ni Nyagiso, wenda abo bose ushaka gukora thumbnail yabo kugira ngo video yawe ibashe kugaragara neza. Mbega amafoto rero twanyije kuyadownloadinga turayafite. Icya kabiri, iyo umaze kuyadownloadinga uragaruka none kuri Google Chrome, ukandikamo ijambo ryitwa remove BG, bivuze remove background, kugira ngo za foto wadownloadinze ukoreho iriya background nyine, none uza gukora iriya thumbnail cyangwa se cover bibashe kugenda neza. Uraza naho ugakanda kuri remove BG, kaza hano kareba hano hari all, ugakanda kuri link ya mbere. Okay, ukagera ahantu hasa gutya. Niba ukimara kuhagera urabona hano handitse upload video, ubwo hano niho ukanda. Hano hari mu ibara ry'ubururu, ugashyiramo video ushaka gukoraho background. Okay, wenda urabona ngiyingiyi ya Vijio Bija, reka tuyikandeho kugira ngo turemove, uyikandaho ikazaho kari akaviyu, ugakanda hano kuri done ukemeza. N'ifoto kwanjye kuzi kwa ariko ni uburyo bwo kugira ngo ngwereke uburyo ki wowe wazikora. Urabona ifoto yacu hariho urutoki n'ibindi, ariko dushaka gukoraho iriya background kuko tutayishaka. Urabona ya background y'inyuma yarangije kuvaho, dusigaranye Vijio Bija wenyine ndetse n'uriya mugore. Wicyo ukora, ukanda hano handitse download apana, nukanda hano handitse download HD bari bukwishyuze. Wowe urakanda hano handitse download, hari mu ibara ry'ubururu ifoto uyigirute uyi downloading. Uko hano bari kutubwira ngo download file again, kuko twari bikoze kwa downloadinze, ntabwo turi bwongere kwi downloadinga. Ariko wewe nimba ari ubwa mbere ukubikora, ifoto wamaze gukora background urayi downloadinga uyibike kuri file yawe. Okay, nushaka kongera gukuraho indi background indi foto nanone, uraza ukanda hano ukamenyetso ko guteranya hano mu ruhande rw'ibumoso gutya, uhakande wenda tuvuge dushaka gukuraho. Urabona iyi foto ya Nyagiso ifite background nawe icyatsi nyuma, reka nawe wenda natwe tuyigireho gutya. Nawe dukanda hano kuri done kwangurira background iyi, nawe tuze kuyikuraho inyuma yo background y'icyatsi tuze kuyikuraho. Okay, uri kubona nawe background
iri inyuma isa icyatsi, ariko dushaka gushyiraho iriya y'umweru, kugira ngo nituza gukora iriya foto yacu ya thumbnail, iriya background itaza kutubangamira bitewe n'ibyo dushaka gukora. Urategereza gatoya, ndi kubona ni network iri kuba ikibazo, ariko okay, urabona ko ya background yavuyeho. Noneho ushaka kuyidownloadinga, naho uraza hano h'ubururu nanone, naho uyidownloadinga, kuko noneho ko ari kutubwira ngo download file again, kuko twari tuyifite ntabwo turi bwongere kuyidownloadinga, turabikansaringa. Noneho numara kuzikuraho iyi remove background, umaze kuzikuraho zose ifoto uri buze gukoresha bitewe n'ifoto ushaka, kwebwe impamvu twahisemo izi background nyako, impamvu twahisemo izi foto ni uko tugiye gukora thumbnail cyangwa se cover y'abakomediye bo mu Rwanda. Nyuma yaho noneho icyo uri buze gukurikizaho, uraza muri Play Store yawe, okay, muri Play Store ushake application yitwa Pixel Lab, okay, Pixel, iyi ngiyi ya hano ya mbere, iyi ngiyi yanditswe gutya Pixel Lab, uyesitare. Nimba utari wayesitara nanone, okay, ni iyi ngiyi uba urayesitara, kuko twebwe tuyifitemo iri installed, ntabwo turi bwongere kuyesitara bwa kabiri kubera ko tuyifitemo. Uragenda uyopeninge, okay, ni iyi ngiyi, urayopeninga gutya, utegereze gatoya, kwa dufitemo indi proje, reka tuyikuremo, okay. Noneho urabona hano dufite, ukifungura bwa mbere biraza bimeze gutya, urabona hano handitse ngo new text, ariko turabidiretinga hano kukamenyetso ko gusiba tubikuremo. Noneho dushaka gukora thumbnail yo gushyira kuri video yacu, uraza hano utudomo dutatu hano mu nguni mu ruhande rw'iburyo, udukandeho tubona hano handitse image size, wakandeho tubona handitse custom, naho wakandeho, okay, tubona handitse YouTube thumbnail. Urabona harimo uburyo bwo gukora amafoto menshi, hano hari profile picture, YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Google Plus cover photo, right, hano handitse thumbnail wemeze. Iyi kava utayishaka urahindura kava, urakanda kuri aka kameze nk'agasayiko kano kijya ka kabiri, noneho ukande hano kuri kara, yewe api, noneho urahitamo kara ushaka guhindura, urabona umutuku biterwa niba rushaka nyakubona ushaka guhindura, ushaka gushyiraho n'ifoto uyishyiraho uku wenda ifoto wa downloadinze, uhituza unyura hano ukaza hano kuri from gallery, ukaza ugahitamo ifoto ushaka mu mafoto wenda ushaka ko wara downloadinze, ugahitamo iyo ushaka wenda, reka dukoreshe iyi ngiyi ya Stade Amahoro, ubaye dushyiramo kuko yamaze kugeramo background yacu. Noneho tugiye gushyiramo za foto kwa downloadinze, noneho zimwe kwa downloadinze tugahindurira na background tukayikuraho, urabona ubwo nawe urareba izawe wakoze ubone kuziteranya. Mureka turebe dore kuri ya Nsabi, okay, wo ukikana nta kindi kintu uhinduyeho, urahita ukanda hano kuri oke wemeze, uyi scrolling uzuminge nyine bitewe n'uko ushaka kumunganisha, uza hano mu guteranya, naho uza hano kuri from gallery, ubwo ni amafoto yawe ufite uhita uza, urabona hano yari download, wenda uhitemo iyi ngiyi ya Aisha, nayo uri kubona background iyo yavuyeho biba bisa gutya umweru kubibona inyuma, naho gakanda hano kuri oke, naho ukamunganisha uko ushaka, ukongera ukagaruka hano ukazana nanone nk'ibisanzwe ukayishyiramo, ikadushyiramo iyi y'umusaza, kubera ko tudashaka yuko
we n'uyu mumama bazamo turayikoropinga tuyikate, oke, dusige ingana uku, oke, nayo turakora zoom bitewe n'uko dushaka kumunganisha. Oke, turahita tuyikore zoom out tuyigire ntoya, hano dushaka kumunganisha gutya. Oke, reka wenda dushyiremo nyira ya nyakiso. Oke, ya nyakiso, oke, dore ngiyi. Naho tuyikropinge, naho tuze kuyadingamo, reka tumuscrolling, naho tuyigabanye kugira ngo aze kugaragara. Nubwo ari mugufi ariko biterwa n'uko reka tumushyire hano. Oke, niyo kubona thumbnail yacu twarangije kuyikora. Ya yindi y'abakomediye ba mbere niyo tumaze gukora. Icyo urakora, urahita uza hano, we ushaka kwandikaho, uraza hano ku nyuguti ya A, aha ngaha, wandike. Oke, uza hano kuri test, wandike, uza hano kuri edit, kugira ngo iyi new text tuyikuremo, twandikemo wenda the best comedian in Rwanda. Oke, ubona ko nje kubyandikamo, ariko dushaka kubitsindagira bikaba binini, ura scrolling uzana gutya. Oke, uzana ku nyuguti ya ba, aha ngaha, kandi hano gutya. Ubu bitsindagiye ariko urabona ko bitagaragaye neza nyine. Ngiye dushaka kubiha aka background bikaza bisa neza, urakanda hano kuri background nanone uyifungure. Oke, urahita ubona ko yaje ariko isa umukara. Kanda hano kuri oke, kuri v. Urabona thumbnail yacu twarangije kuyikora. Igisigaye ni ukuyisevinga kugira ngo ijye kuri gallery, noneho nujya kuyihindura cover ya video yawe ize kujyaho neza. Uraza hano kwa kano ko hejuru ko gusevinga, urabona kano, urakabona akangaka, ugakandeho bahita baguha save as project cyangwa save as image. Hano project ni ukugira ngo nuyisevinga wenda ukaba ari akantu wishima, nuza kongera kuyikora uza kongera kuyigarura byoroshye. Ariko dushaka gusevinga ifoto, turaza no kuri save as image. Oke, uhita uhitamo hano quality, urabona hano ufite quality nyinshi, ariko dushaka kuyigira very high. Kanda hano kuri very high, nurangiza kuri save to gallery, ubure tusevinga he kuri gallery. Video yacu tugiye era foto kature ko yageze hehe kuri gallery. Oke, urabona ko iteza kuri folder ya Pixel Lab, urabona dore ni iyi ngiyi tumaze gukora. Oke, urabona noneho irahari, igisigaye ni ukugira ngo tuyishyire hehe, tuyishyire kuri video yacu twakoze, twamaze kwa prodinga, tuyihindure cover kugira ngo ibisa neza, uyibona wese agira amatsiko yo kureba iyo video niki kiyirimo. Reka ngubuse nimba tubiranye kuri umunota ukaba ukiri kureba iyi video, kandi ukaba uri mushya, kora subscribe kandi no kunzogera ndetse ukandi na like kugira ngo tujye tubasha kubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Oke, noneho tugiye kureba uburyo washyira iriya thumbnail wari umaze gukora ukayishyira kuri video wa prodinze. Uko bikorwa nyine, uraza kuri YouTube ukajya muri YouTube yawe ukarokora login, wamara kureba ku mavideo yawe. Oke, hano urabona wageze muri YouTube yawe, ntabwo uhita ukanda hano ngo uhite ujya kureba amavideo yawe, uhita ukanda hano handitse manage video, wamara kuhakanda ukareba ya video wa prodinze ushaka guhindurira cover. Wenda tuvuge urugero, reka turebe iyi ngiyi, ni gute wavana account yawe ya Facebook
muri telefoni izo arizo zose, hari twa hantu hari utudomo dutatu, ugahita uza hano handitse editi. Namara kuza hano handitse editi videyo, ugategereza gatoya, urabona hano hejuru hari agakaramu nanone ku ruhande, akaba ariho ukanda gutya, urabona bahita bakuzanira amafoto wakagombye gushyiraho thumbnail YouTube iba yaguhitiyemo kugira ngo uzishyireho. Urabona hano ni zingahe, ni eshatu baguha, noneho hano bahita baguha change, hano handitse change niho ukanda, noneho ukahakanda gutya uhita winjira kuri gallery yawe. Hano dufite reset, ugahita ureba amafoto ufite, naho ukaza hano gutya ugahita ujya hano kuri image, naho urabona hano dufite pixel lab, ukahakanda ukabona ya foto yacu twakoze ni here, tugahita tuyikandaho gutya, urabona ya foto yacu yamaze kuhagera. Icyo ukora, dukanda hano done kugira ngo ya foto yawe ijye kuri ya video wakoze. Ok, urabona video yacu yabaye updated, reka turebe ko ya thumbnail twakoze yahageze. Urabona dore ngiyi video ya foto yacu twakoze imaze kuhagera. So guys, nimba iyi video hari icyo ikwigishije, kora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, no gukora like ntubyibagirwe, ndetse na share kugira ngo tujye tubasha kwigana ibintu bigiye bitandukanye kuri iyi channel. Ndagushimiye, reka tubane muri video ikurikira. ICT Rwanda, isoko y'ubumenyi bugezweho mu ikoranabuhanga.